Byaramenyekanye ko 99% urubyiruko ahantu honyine bakura amafaranga nta kintu bashoye ari ubumenyi bw'ikoranabuhanga. Bumwe mu bumenyi bw'ikoranabuhanga ni ukurikoresha cyangwa se kurikora. Reka wumve aka kantu gatoya: ari ukuroba ifi ukayirya cyangwa se bakakurobera ifi ukayirya, niki gikiza inzara burundu? Birumvikana ko uramutse wirobeye ifi, igihe cyose waba ushonje wayirobera, ariko ntabwo ari buri gihe uzabona umuntu ukurobera ifi igihe cyose ushonje. Ikindi kandi, kuba wamenya kwirobera ifi ntabwo bivanyeho ko warya ifi bakurobeye. Ibi bishatse kuvuga yuko ushobora kwiga gukora ikoranabuhanga aho kugira ngo wige kurikoresha gusa, kandi kumenya gukora ikoranabuhanga ntabwo bivanyeho ko ugomba kumenya kurikoresha. Niyo mpamvu tugiye kurebera hamwe zimwe mu ntwaro zikoreshwa bakora amagame, automation, machine learning, AI nka za ChatGPT, Gemini n'ibindi. Zimwe muri iyi ntwaro rero ushobora gusanga harimo iyo bita Python. Niyo mpamvu tugiye kurebera hamwe Python mu Kinyarwanda. Ubundi igituma coding cyangwa se isomo ry'imibare bikunanira ni uko ubyigishwa cyangwa ukabyiga nabi. Niyo mpamvu muri iyi video ngiye kubikwigisha mpereye kuri zeru kandi mu buryo uri bubyumve kandi byoroshye. Uraza kubona ko byoroshye cyane, kandi icyo twize hano uba ugifashe burundu, ntago wongera kukibagirwa, ukagikoresha bidasabye kubanza kugira ahandi urebera. Mbere ko twiga Python, ushobora kwibaza ikibazo nk'iki: ese ko artificial intelligence irimo irakora Python, cyangwa se iyo wanditsemo akantu kwita iguha code zabyo, kubera ko ugiye kuyiga kandi ChatGPT yabikora n'izindi AI? Igisubizo nta kindi, ni uko impamvu iyo AI nayo ubwayo ikorwa na Python. Bishatse kuvuga iki? Nawe ubwawe wakora iyo AI, warangiza ugatangira gusubiza bimwe mu bibazo sosiyete ifite aha hanze. Tudatinze, reka dutangire turebe uburyohe bwa Python, kandi turi bubyige mu Kinyarwanda ku buryo bworoshye kandi bwihuse.